Ati sindumu, ntabwo nakorera mu batoza. Reka tubijyemo. Sibyo? Ariko byaragaragaraga. Nganiriza, nibyo twinjiyemo. Nibyo. N'ubundi. Twinjiyemo, ubwo twinjiye mu byo Rayon. Cyangwa tubanze tumwumve. Ariko tutaramwumva, ariko mbwire icya mbere. Oya, kuko we yagaruye Mabure yanamushinje. Tutamuvugira. Yagaruye Mabure mu bintu yabareze Leonidas muri iyo nama, yabareze ko bamushinjije ruswa. Sibyo? Baravuga ati niwe muyobozi wabitangaje. Bamubaza, aravuga ati niba batarabitangaje, na media yarabitangaje, nimwigeze mubinyomoza, mwakomeje kubigendera inyuma yayo. Urumva nawe kanama karavuga ati koko media niyo barabivuze, nimubinyomoze, bigaragara ko umukinnyi mudafitanye urukundo namwe. Urumva muramugumana mute mudafitanye urukundo? Patrick aravuga ati ibyo byaba ari ikosa kuko tutabinyomoje, ntatubabarire, sibyo, ariko turacyamukeneye. Urumva Tadeyo none agiye mu bitangazamakuru, imbere y'abafana, imbaga y'abafana, aravuga ati abakinnyi mwarababonye. Hari umunyamakuru wambajije icyo abakinnyi, icyo mbivugaho. Ibyo nibyo twari tugiye kujyaho. Icya mbere, Faustin Faustin arimo Mutangazaji, arasohoka, ariko urumva? turamukaranya aragaruka. Mutangazaji, ibintu Tadeyo, ubwo nibwo twageze mu yindi dosiye. Dosiye Ibintu ya Tadeyo ibintu Tadeyo y'amakosa ye. yari yavugiye muri iriya nama y'abafana. Icya mbere, ngewe hari uburyo ki umuyobozi agomba kumanaginga ibintu byo Muri interne, nzu ye. mu nzu ye. Urumva niba witabiriye inama y'abafana ni byiza, ni ahantu ho kwisanzurira, ni akanyejenda, ariko Rayon Sport igira défaut ikomeye kandi izanayica. Iyo mu gihe bagiye kuganira ibintu by'imbere iwabo, bahora iteka ryose batagira amakenga ngo barebe niba bidashobora kugira impact négative muri rubanda mu gihe biraramuka bisohotse. Niba hari abanyamakuru baje, menya ko bo icyo bashaka ni amakuru. Nuvuga ibintu utari ukwiriye kuvuga mu muri ruhame, rubanda, abantu badakwiriye kumenya amabanga abantu bari y'iwanyu. bubicakire, babijyane muri rubanda, kandi uburyo ki bizinterpretwa bishobora bishobora kuzakugiraho kugukoraho ingaruka. Bamwe rero birabakoraho. Urumva bishobora kukugiraho ingaruka. Ndemeza ko niyo ushobora kuba ukeka abakinnyi ko bariye ruswa, yewe ukaba wanabibwira bagenzi bawe, kuko abafana reka mbafate nka bagenzi bawe muhuriye muri Rayon Sport. Komite ko nabo bashyiramo umusanzu Ariko ibyo wabo. ni ibintu mwaganira hagati yanyu bigahera aho hagati. Mbere na mbere Ntibisohoke ngo Leonidas bigere kwa rubanda. Nabanza anatwumva wenda, niba cyangwa n'abaza kumuha ibyo twavuze. Tadeyo, ntiwigeze ufata ikirego na kimwe ngo uregere Ferwafa ko abakinnyi bawe bariye ruswa. Ntiwigeze, urumva, uhana abo bakinnyi bawe ngo ubahagarike nukore iperereza uvuge ati narayihushije, ntacyo nakoze. Tadeyo, abakinnyi bakomeje kubashyira mu kibuga, ariko noneho utangiye kubashinja kubera ko bagiye kuri mukeba. Ni ukuvuga ngo uba APR ishishimuye ibaruwa bati Tadeyo arimo aragenda adusebya mu gikombe twatwaye. Oya, si na APR gusa, n'abantu bose Tadeyo ibintu yakoze ni sakirego. Saa kirego ikomeye. Tadeyo, ubu bagushinjije ko ushinja abantu ko batwaye igikombe baciye mu bakinnyi bawe, kubera ko babaguze bakajya muri saison, mu mwaka w'umukino bakajya iwabo, bavuga ko icyo gikombe wowe waba uri mu guteza imyigaragambyo, uri mu guteza umuduruvangatanyo mu bafana ba Rayon Sport, ubereka ko igikombe bagitwaye kubera ko bariye abakinnyi ruswa, mu gihe utagiye kubiregera mu mategeko abwite byemererwa. Ubundi hari ibintu uba ugomba kuvuga, mutangazaji, nibyo nakubwiraga, ukavuga uti rero ibi bintu nubwo ariko byagenze, ni urugero, nubwo ariko byagenze, Twari dufite ibimenyetso, kuba ariko ntafite twarabyihoreye. ibimenyetso, nkaba ntarabajyanye mu nzego zishinzwe zishinzwe ibyo kubikurikirana, ngomba kwicecekera, kuruca nkarumira, ngomba kuruca nkarumira. Ariko nukomeza kubimobiriza, Ibi ni ibintu biri pénal, urumva? Icyaha kiri pénal. Ushobora kugenda ukaregera uwabikoze bakabimuhanira, ariko nanone bikaba ari ibintu uwubivuzeho utamufiteho ibimenyetso nawe ashobora kujya kubikuregera, bakagira gute? Ukabihanirwa. Ukabihanirwa. Aya magambo uyu munywanyi yavuze. Muraho neza. Uyu munsi ushobora kuba ufite miliyoni 2 kuri konti yawe, ariko ukaba warabuze ahantu heza hizewe wagura ibibanza. Reka nkurangire ahantu heza kandi hizewe ku mutekano. Waba wifuza ibibanza, intebe zo mu nzu, utubati, firigo ndetse n'ibindi, tugane tugufashe ku giciro kandi gitoya cyane utasanga ahandi. Urashaka ibibanza byiza, amazu yo gukodesha ndetse n'ibindi, tugane, ni ku giciro gito cyane. Dukorera mu karere ka Bugesera. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri izo nimero ziri kuri screen yawe. Turaheza uba heza ku giciro gito. Bariya bakinnyi bashobora kugenda kugira gute? Bashobora kugenda bakayeregera Tadeyo, bakavuga bati Tadeyo perezida wa Rayon Sport ari kuduteza abafana, nyaboneka muracunga umutekano wacu. Oya, ni abakinnyi b'ikipe Kubera ko y'igihugu bafite statut. Sibyo? yadushinje ruswa. Ni abakinnyi ba club adverse bagiyemo. Nubashinja Nihaba. Eh? Nihaba. Iki? Ntizwi. Iki? Ntibamo mu mupira. Iki? Ruswa avuga. Ruswa avuga, najya kubarega, arababwira abafana ngo bigumure kubera iki? Bigumure gute se niwe wa mbere ubivuze? Abivuze. Birungi ntabyo yavuze. Yarabivuze. KNC ntabyo yavuze. Yavuze abakinnyi be. Kuki bibaye Yerekanye ikibazo abakinnyi be. ari Tadeyo ubivuze? Tadeyo arashinja. Yavuze amazina, yavuze amazina. KNC, Birungi yaravuze ati mu bakinnyi banje harimo abo nkemanga. Arabavuga. Amakipe hari abakinnyi yagiye ihagarika. Arabavuga. Abavuga gute se ko avuga niki? Yabavuze amazina. Tadeyo yigeze ahagarika abakinnyi yavuze be. ati hari ahantu Ah, runaka bamuha amafaranga. Tadeyo yigeze ahagarika abakinnyi be. Faustin, arajya gufata bavuze ngo Faustin Ruswa. yariye ruswa. Si icyasha. Utayiriye. Si icyasha. Vuga uwo yayishinje mu magambo. Mu Yavuze buryo abakinnyi be bweruye. bagiye muri ngo aho bagiye ntabwo mubizi aho bagiye niba baragiyeyo, kubera iki iyo kipe, kubera iki itabarega muri FERWAFA? Yavuze ati Byaravuzwe. Byaravuzwe kuri abo Fact, bakinnyi ko batari gukina kubera iki atabaregeye? Nta jambo ruswa Oya, yavuze. oya, Ntumubeshye. oya, ruswa yavuze, Team well. mwabibonye. Mukotinge Yaravuze, neza. oya, yaravuze mwabibonye, bishireho. Yavuze ngo Mwarababonye. abakinnyi batari bafite ubushake kandi mwarabibonye. None se Kugira ubushake ubitima mu mutima w'umuntu. None Iyo birukana, iyo birukana, iyo birukana, umuyobozi iyo akoresha birukana, ijoma. iyo birukana, Mwarabibonye. Nta jambo. iyo birukana se. Mwarabibonye. Nta jambo Arimo ruswa arica yakoresheje. seve z'abakinnyi, abasebya imbere y'abafana. Mwarabibonye ibitego bya APR mu gikombe cy'amahoro ko banyuraga ku ibumoso. Ibumoso kwa Bugingo uramutanze. Ibumoso Ibumoso hakinaga. hakinaga yombi. Nta bushake yari afite nyine. Ubushake Niba ubupimisha iki? yabibonye, Ubupimisha iki? akavuga ati Ubupimisha iki? akavuga Ubu arimo ati arakina. akavuga ati Kadime Ubupimisha iki? ashobora kuba hari imipira ibitego byajyagamo Faustin, abishaka. ubupimisha iki? Faustin, icyo cyitwa icyaha cyo gusebanya. Gusebanya. Nta ruswa yaba yavuze none. Icyo ni icyaha cyo Reka gusebanya. tubyite Icyo yavuze. Reka Icyaha cyo gusebanya. Reka tubyite Ese Leonida, diffamation. Leonida, Reka tubyite Leonida, diffamation. uremera ko ruswa mu bakinnyi ibamo mu Ibamo. mupira w'u Ibamo, Rwanda ariko ibamo? berekana niba ari abawe babafashe. Uretse rero niba avuze Ibamo ngo ari gushaka niba ibimenyetso. avuze Bashaka ngo ibimenyetso. uretse gato, niba perezida wa Vision yicaye akavuga ati nyamara nyujijemo itoroshi mbona hari abakinnyi bakina nta bushake, ibyo si ukuri. Yari kubashinja. Bibaho. Kora iperereza. Kora iperereza. Hanyuma ujyane ibimenyetso mu nzego zibishinzwe. Babimusabye wabona yabijyana. Hari uwabimusabye se? None se ejo bundi Umuyobozi Faustin, ni umuyobozi. Faustin, atabijyana kugira ngo Abivuga Faustin. abivuga Leonida avuga ngo aba bakinnyi bazajya muri APR, ntimwavugaga ibyo ngo arimo arabeshya? Faustin, Ntibyabaye? Ejo bundi ko mwabibajije Paul Muvunyi akaba ari umutanguranwa, akavuga ati abakinnyi bacu bari hasi. Prosper akiza bwa mbere muri komite yaravuze ati ikipe dufite ntiyatwara igikombe. Ari we na Muvunyi yarabivuze we ko yashyize aca inyuma akabanyuza kubera icyo atahanye. Atahanye. Afite impamvu nyine. Izo mpamvu rero Kandi ntazerekane, niyo mpamvu dushaka Oya, inzego Faustin, zimutumize, zimubaze. Njyewe icyo mvuga, biriya bintu Tadeyo yavuze, nemera ko nk'abantu b'imbere biri mu ikipe interere mu bashobora ikipe kubivuga. babivuga, ariko bitagiye ku Ariko mikoro. kugira ibyago bikaba byashobora kugera muri rubanda, hari Ariyo mpamvu turi kubidebata. Hari impact iri negative bishobora guhita bigira. Ni umuyobozi nyine, umuyobozi yakoze declaration aba yiteguye Nyine no ubwo niyo kuba mpamvu nawe tubwire inzego zimukurikirane. Twebwe turavuga iki? Inzego zimukurikirana se habaye RIB iki? mu bantu watumiza Ahubwo niba izo mwemeza ko ruswa ihari. Kutavuze ngo Ubwo ruswa- zikurikirane abo bakinnyi se? Twavuze ku Birungi ry'inshuro zingahe n'abakinnyi ne rwose si kubavuga. Oya, Ni inzego abatanga. nazo zagomba kubikurikirana mu gihe ibimenyetso byari kuba bihari. Bihari niba nta bimenyetso umuntu akibashinja, ubwo se abakinnyi bagiye kumurega nabo? Ariko uremera ko Ko buri nk'umuyobozi- munsi bahora bavugwa ruswa, nta peri ikwiye kumurega kuko arimo arayisebereza izina. Yagutwaye igikombe uvuga ko utacyemera, wakabaye ubivuga. Ariko niba ejo bundi wari kuri Radiyo Rwanda uvuga ati igikombe barakidutwaye bwite, wagera imbere y'abafana ukazana undi mutima. Uwo mutima rero wazanye niba ukubaze, ubazwe ibyaha byawe urimo Ibintu kugenda Tadeyo umubiriza yavuze mu bishobora no bantu. gutuma n'abafana bongera gukora nk'ibyo Ibyo bakoze ku bakoze. mukino. Aya. Kuko hari aho yavuze ati Aho yavuze. hari aho yavuze ati i Bugesera mwarabibonye, igitego twaragitsinze cyari 100%. Ariko yibutsa Ushinga imisigurire, ushinga imisigurire. Gato, Leonida. Ushinga imisigurire. Ahubwo n'ishyirahamwe ry'abasifuzi Nayo ntiyamukurikirana. Banza usoze, banza usoze. Ati ariko kuko Ngabo y'Isonga yari ari kuri mission. Mission yarayize. Mwabonye ibyo Sawa. yadukoreye. Sawa, ariko asoza Ibyo avuga bintu ati bishobora gutuma- bafana ba Rayon, Ibyo bintu mukwiye kwakira gutsindwa kuko ibyo Kandi mwakoze- atarabyakiriye we. Buretse gato, We atabyakiriye mutima. Buretse gato. Wese yarabyakiriye. Abyakira kandi Wese atabyemeye. akibishinja, akivuga ko umuntu ari muri mission. Cyane nyine. Ati, niba ari muri Ntizibaho mission se. najye Ntizibaho kumurega, se. najye kumurega. Amuregera iki se? Akomeze arege. Yemerewe kuvuga. Avuga, ariko avuga akigumura abafana, arimo arakangura abafana n'umwaka utabizabe. Ndejya Biriya arabeshya. Ah, Ni kabeshya. umutima we. None se arajya kubibwira abafana Kwikoroga. abigarura kubera iki? Niwe wenyine ubivuga se? Ah, Yavuze ajya kuri ubwe. mikoro. Yavuze Bandi bajya kuri mikoro. Uretse gato, inzego zo hejuru ntabwo zivuga ko umupira urimo ruswa. Rivuga kuza kuri perezida, kuza kuri perezida ngo Ababivuga bose se Kuza baregwe? kubaza kuri perezida. Yavuze ati umupira Awurimo. abasifuzi. We tuvuge ruswa zagiye atanga noneho. Ntabwo tuvuge kuri match ruswa zagiye zivuga kuri iyo Zigaragaza. Zagiye none se Aho- ko cyamurikiza aho abandi? muri kumwe. Ko cyamurikiza abandi? Ahubwo wowe na Tadeyo babajyana. Ah, Babajyana. wowe Amurikiza abandi wowe kweli. genda urege, Oya. uvuge uti Tadeyo Oya, match nakubwiye yatanze. ngo Faustin. Tadeyo Njye ndabona mutangazaji na Tadeyo babajyana. Babajyana. bose Njye nyobora ikipe. Kuko nawe Njye nyobora ikipe. Uretse se ntawe waba utaniye na Tadeyo. Nyine nawe se. nawe Niba bamuvuga yatanze rega nawe bamuvuga mu Uretse kipe. Uretse gato. Ni ikipe bivugwamo, bivugwamo se gute? Niwumve ibyo uvugiye kuri mikoro ngo Tadeyo ngo hari match yatanze No, ruswa. Wageze uko yatangwa na bigaragaza. Oya, Aho. na Tadeyo babajyana na Rwose aravuga ibintu Umva- abakinnyi arabashinja. Reka nkubwire, Faustin, rwose n'ubu ngubu ngenda bisubiramo kandi ibyo nzavuga nzabisubiramo. Tadeyo, niba ushaka kuganira cyangwa se n'undi muyobozi w'ikipe ushaka Gabanya kuganira kuzajya uhamagara n'abafana banyu, itangazamakuru mubanze mucekinge n'amatelefone ahubwo hari muyabake, kuko hari ibyo ushobora kuzavugiramo bikaba byagukoraho. Faustin, nubwo wavuga uti ruswa irahari, simbihakana. Ntawe Irahari mu ubihakana, makipe. ntawe ubihakana mu makipe. Yewe, n'ubuyobozi bubivugaho, n'uburozi burahari. N'umuyobozi w'igihugu arabivugaho. N'uburozi buri mu mupira, ariko kuba nta bimenyetso uba ufite Ibi Tadeyo yakoze ni ibya Kugeraho kigabo. Ibi Tadeyo yakoze Ubwo se ni ubutwari, n'umuyobozi. yageze Iyo uri akabyandika, umuyobozi, akabishyira ahagaragara. burya iyo uri n'umuyobozi Leonidas, Oya, yabyanditse akabidekaramira Ferwafa Icya mbere ku buryo aba intwari yabyo. Uretse gato tugende mutaza. Biriya ni Icya mbere ugushaka guhunga Biriya ni abafana. ugushaka kwikuraho responsabilité. Hari fact zimwe na Ese zimwe afite. kuki atavuze Hari ibyo ati- yaganiriye n'abakinnyi. Ndabaza Faustin, kuki we atigeze ashaka kureba inenge nibuze za Rayon Sport Uko yari zigana. ifite? Yabivuze, ahubwo we nuko ari byo uri gupikinga. Atubwira aho Yabivuze, yavuze aravuga inenge ati twemera ko twaguze nabi, urabyumva? None se, ubwo ni Twaguze igikombe nabi. Aha, none se abantu nabi, uravuga ko- Izo si inshingano yishyizeho. Baguze nabi, aravuga ati isoko ry'ukwa mbere twaryitwayemo nabi, twari tukiza, hari impamvu izi n'izi. Twarahembye. Urumva? Twarahembye. Arangije, aravuga ati Mbese oya, urumva adashaka guhembwa bimwe akabigereka gutya, ibindi akabicurika, ni ikikwereka ko Niyemere amakosa se? Ubwe Arasaba udashaka kwerekana arasaba kutwemera ko igikombe ko nta makosa bari bakoze. None se mutangaza mu kubura igikombe kwa Rayon Sport, ntayo makosa nyine avuga atarabaturutseho, ntayo wemera? Ntayo nemera kubera ko yari ari mu Okay, wemerewe rero kutayemera, nawe yemerewe kuyavuga, avuga ati hari ibyo tutakoze, hari n'ibitaraduturutseho, kandi igenda mwumva nk'umuyobozi hari research ye yikoreye. Research se yajyanye akageregana akarega? Aregera iki se? Ararega se imbere y'abafana? Yemerewe. Abagumura. None se Arimo arabwira abafana n'ubutaha nimubona bibaye gutya muzongere mukore bya bintu. Ndaguha ijwi, yabagira inama. Abagira inama n'iz'uburyarya kubera ko yabigaruye, iyo ubigaruye by'amateka Reka twongere tunibukiranye, Faustin, nyongera na Mutangazaji, urabizi ko mvugisha ukuri. Twibukiranye ko byanavugwaga ko iyo propaganda yo kuza kwerekana ko Ngabonziza ari busifure neza Ari wabitangije. ari busifure nabi yaratangiriye muri Rayon Sport. Ni Tadeyo wayitangije. None ko byagaragaraga. Nuko rero Nuko rero niba babibaza abafana nawe bakabibaza Nizo kuko propaganda. bigaragara ko bimuriho, bimurimo mu mutwe, biracyamurimo. Umupira uzabaho abantu batemerewe kuvuga. Kuvuga bibwira atari Ariko kuri mikoro. Uvuga ibyo, none se ibyo utemera Uwo mupira w'iterabwoba. Ibyo utemera, oya, Uwo ibyo mupira utemera w'iterabwoba hano urabivuga. si uwa 2025. Ibyo utemera hano urabivuga byose. Uwo mupira w'iterabwoba si uwa 2025. Ibimenyetso. Arabifite nyine, yabisabwa se arabibura? Shaka wabizi. Ubwe yaganiriye na Kadima, azi ibyo yasobanura. Aba bakinnyi Baramutse bamuhamagaje Leonida, arabizi nyine. Wumvise arimo waba ngo ubundi ngo yabivugira. Oya, ubuse bwose. Ariko ngo ubundi ngo bapfa guhura, ibyo abonye. Kagahungu karakinjira igitarama kitwa nde? Akandi kavugaga ejo bundi vuba ngaha. Umwe ufunze. Feredina. Feredina avuga, abantu bose bavuga ngo karatangaza. Ubu aho afungiye ninde urimo kumuha agatangaza? Si mikoro bamukubitaga? Njyewe mpamagarira abayobozi, icya mbere niyo mpamvu mwashyizeho abavugizi. Ni gute ujya kugira ibyo utangaza nibuze utabanje kuganira na Consulte umuvugizi. Consulte umuvugizi Cyangwa wawe. amutwara ukanamenya ati ibyo mvugira aha ntabwo mikoro zihari, Izo fan muzikureho. club zanyu nazo niba mujya kuzisura, mwamenye Ese ibyo gushaka mucunga, kumunigana mukabicunga, ijambo, mukabicunga. gushaka kumunigana ijambo, Ijambo. igihugu Faustin, turimo, Faustin, igihugu cyacu Faustin, kigendera ku mategeko. Azengurutse ibitangazamakuru, Igihugu cyacu, ibibazo bajya uretse babimubaza gato. byose yagiye abibibuka, ariko icyo ashaka kubivugira imbere y'abafana kuri radiyo yagiye abibazwa ko atabisubiza. Igihugu cyacu cyemera Aripfunyika ahantu mu bafana, agashaka kubashimisha, Banza usoze. ababeshya. Tuvugiye icyarimwe ntabwo Nyine umuntu ari buze ndashaka kuvuga kumva. ngo aribogeka mu bafana, agashaka kubereka ko ari igitangaza yakoze neza, ahubwo nuko nibwe n'abo basifuzi n'abo bakinnyi bariye ruswa, njyewe nari umwere, abakinnyi waguze phase retour bari bazima. Buriya rero naba Wabanje ukareba. Noneho hari n'indi mbogamizi, mutangazaji, wowe utabona n'abo uba uguze kugira ngo muzizerane, nabyo ni ingorabahizi. Zaba ikibazo. Tadeyo. Ubu umukinnyi agiye kuzajya akina Tadeyo. nabi ngo ah, we, ngo nawe ngo yari Umuyobozi yemerewe kuganira n'abakunzi b'ikipe, umuyobozi yemerewe gukora déclaration uko abitekereza, none nta n'uwabajije uwo niwe Hanyuma bita umuyobozi. yaba ari Tujya tubibona. yaba ari déclaration Uwitwa ihungabanya Perez, abandi. uwitwa Perez aricara Déclaration akavuga ati ibi ibangamira bintu abandi. bya La Liga simbyemera gutya na gutya, niko mbifata. Ejo niwo muyobozi. Ariko se akagira uwo ashinja? Bimwe mu byo nakubwiye nakundiraga Jean Ngaho Fidele muri decision tubwire aho making, yashinje. kuvuga ngo iki kintu Oya, tubwire aho singemera. yashinje, uri kuvanga amadosiye. Uretse gato Tubwire aho n'ijambo yashinje ryanjye abantu nawe ko bari. Nawe ufite iryawe. Tadeyo wemerewe kuvuga ibintu uko ubitekereza, igihugu turimo kigendera ku mategeko. Hatagira ugukanga ngo ibi n'ibi, ngo ntiwemerewe kuvuga ibi. Nuko mushuka ye. Icya mbere cyo, abakinnyi waganiriye nabo, hari ingingo ufite. Waganiraga n'abafana b'ikipe yawe, ubereka uko umwaka wagenze. Ibyo bya ruswa bibamo, umupira wacu ibamo, ni ibisanzwe, na si bishya, si wo bizanye, ntawe utabivuga, birazwi. Abasifuzi barya barahari, abanyamakuru b'ibisambo barahari, abatoza barya barahari, ibyo ni urucabana. Tadeyo rero, vuga ibintu uko ubitekereza, ugira inama abafana bareactinge neza. Umufana ntakwiye guterana amabuye, ntakwiye kugira nabi, ariko ibitekerezo, igihugu cyacu cyemera droit d'expression. Tanga ibitekerezo, Tadeyo, ni nawe muyobozi nkunda. Tadeyo Uvuga ibintu rero- uko ubibona. Tadeyo rero Bigukanga ngo Mutangaza ngo na Faustinho ngo ibyo bigende akubwira. gutya na Sinzi gutya. ikintu cyabwiye ikindi ko bizajyana kigicuka, birangira icyo kintu kigiye cyonyine. Tadeyo ni umuntu Ibyo w'umugabo. Faustinho agushuka Tadeyo ngo ni tanga umuntu w'umugabo, ibitekerezo, si umuntu ushukwa, bitange, si umwana. ariko umenye uko Tadeyo ubitanga, aho niba abwira ubitangira abafana na ahubwo impact bishobora Tadeyo kugira kuri tanga sosiyete. Tanga kuri abo ba Aimable bakubwira rero. ngo mutoza ngo yazanye ebyiri, ngo ashaka kuzimwihera. Kumira niba ibintu warabyemeye gutya, Tadeyo, aho ndagushyigikiye, umuyobozi w'ijambo. Abakinnyi bawe niba Urumva? bari barariye ruswa, kwa gihe twagiye tubivuga tuti: "Se Tadeyo, niba Wamborenga uri kubakemanga, washatse ibimenyetso ukabakurikirana, ukanabitanga." Ukanabahagarika kugira ngo umupira w'amaguru ukaberekana ibimenyetso ukanabahagarika mu ikipe ku buryo yawe. n'abandi bizabera urugero. Urakomeza bizabera urugero rw'umupira. Urakomeza ubakinisha kandi ubakemanga, ahubwo niwe wasanze afite ikibazo. Niba yarakinishije abakinnyi mpaka sezi irangiye kandi yari afite ibimenyetso by'uko barya ruswa, agakomeza akabakinisha, Ahubwo niwe wagurishije watanze Rayon igikombe. Sport. Ahubwo niwe Tadeyo- Waba wagurishije gutanga Rayon abagabo Sport. abakinnyi Wagomba ukabahagarika. gutanga abagabo. Tadeyo yavuze Hariya Bugingo yagejeje ku mukino wa kangahe? Wa nyuma, nawe si wabugeze. Uzi ko yakinnye uwa Bugesera? Yose arayikinnye. Urumva, kandi batangiye kuwa Marine nako na mbere yaho bavuga bati: "Nyamara Bugingo, nyamara Bugingo, Omborenga, nyamara Omborenga." Abo bakinnyi bagakomeza kujyamo. None niba warakomeje kubashyiramo kandi ufite ibimenyetso, kandi koko murabyibuka ko twajyaga tumukangura tuti: "Wagiye kuri radiyo, Tadeyo n'ubuyobozi, mukabyamagana niba koko Atari mwemera byo. ko atari byo." Niba ari byo, mubahagarike. Ntimwigeze mujya kubyamagana, nimwanabahagaritse, mukomeza kubakinisha. None ubwo umuntu avuze ko ahubwo ari mwebwe mwatumye Rayon Sport ibura igikombe, ahubwo aho yaba yibeshye. Niba wari utunze igisambo, uzi ko kikwiba, kandi uzi ko ari igisambo, sezikarinda irangira kikwiba ubizi. Oya, niba umwana wawe agukorera amakosa mu rugo, akwiba nk'amafaranga uba wabitse mu rugo, ntumuhe. Muraho neza. Uyu munsi ushobora kuba ufite miliyoni 2 kuri konti yawe, ariko ukaba warabuze ahantu heza hizewe wagura ibibanza. Reka nkurangire ahantu heza kandi hizewe ku mutekano. Waba wifuza ibibanza, intebe zo mu nzu, utubati, firigo ndetse n'ibindi, tugane tugufashe ku giciro kandi gitoya cyane utasanga ahandi. Urashaka ibibanza byiza, amazu yo gukodesha ndetse n'ibindi, tugane, ni ku giciro gito cyane. Dukorera mu karere ka Bugesera. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri izo nimero ziri kuri screen yawe. Turaheza, uba heza ku giciro gito.